Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Bavani Muslim, hari bigeragezo abantu banyuramo ugasanga kutabyihanganira bibagushije mu bikorwa by'ibangikanyamana. Bagiye mu bapfumu, bagiye mu baraguzi, bagiye ahandi, ugasanga birabateranyije hagati yabo. Nyamara hari inzira idini yatweretse umuyisilamu agomba gucamo kugira ngo Nyagasani yoroshye akureho ibyo bigeragezo. Icyo cyogerezo ni ikihe? Nicyo bita kubura urubyaro. Ugasanga abantu barashakanye bamaze igihe runaka nta rubyaro, abantu bagatangira kubavugaho amagambo menshi, imiryango igaterana, none ukavugira bati se wagiye kwa kanaka, ese ntibakugirireyo, nawe ugomba kwigirayo ukavuga ugakora ibi n'ibi. Nyamara idini iratwereka umurongo Umuyisilamu agomba gucamo kugira ngo Nyagasani amuhe urubyaro, kuko Imana niyo itanga urubyaro. Imana niyo ifite ubushobozi n'ububasha bwo kwigizayo ikavanayo ibyo bibangamye, niyo ifite ububasha bwo guha umuntu urubyaro. Reba aba imam ba Ahlul Bayt alayhim assalam uburyo batubwiye. Ruya an Imam Muhammad ibn Ali al-Baqir alayhi salam, imam wa gatanu ni incamake tugiye kubivuga. Imam Baqir alayhi salam yaravuze ati, qala man arada an yahbula lahu falyusalli rak'atayn ba'da al-jum'ah. Wa ushaka urubyaro, uzashaka urubyaro ku munsi w'ijuma, nyuma yuko amaze gusari iswala y'ijuma, azasengera raka ebyiri. Yutilu fiha ar-ruku'a wa sujuda, kuri buri raka yagera kuri ruku akamaraho umwanya munini, yagera kuri sujudu akamaraho umwanya munini. Thumma yaqul, yarangiza akavuga ngo Allahumma, mumve idua imam yatubwiye, Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bihi Zakariya, ati Mana Nyagasani ndagusaba nk'ibyo intumwa yawe Zakariya yagusabye. Tuzi yuko mu ntumwa z'Imana uyu Zakariya yahuye n'ikigeragezo cyo kubura urubyaro kugeza ageze mu zabukuru. Nawe ibyakurikiyeho hari ibikorwa yakoze, Imana imuha urubyaro. Aha rero avuga ngo Mana ndagusabye nk'ibyo Zakariya yagusabye. Ibihe? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ati Mana Nyagasani ndagusaba ntundeke ndi njyenyine, kandi ni wowe umwiza mu bazungura cyangwa se mubaha umurage. Iyo ni imam uvuga aya magambo. Warangiza ugakurikiza iyi dua. Iyi ni dua tugiye gusoma mu Cyarabu, ushaka kuba utayizi ukayiga uburyo iyi dua bayisoma. Burya ni byiza gusoma idua mu mwimerere wayo, mu rurimi rwayo, kuko ivuze mu Kinyarwanda gusa hari amagambo usanga utari kuvuga neza, ariko ivuze mu rurimi rwayo nibyo byiza. Ni byiza kwiga rero. Idua iragira iti, Allahumma bismika istahlalatuha wa fi amanatika akhadhtuha fa in qadayta fi rahimaha waladan faj'alhu ghulaman wa la taj'al lishaytani fihi nasiban wala shirkan. Ati Mana Nyagasani ndagusaba nifashishije izina ryawe no kubw'uburinzi bwawe, ndetse nifashishije kubw'uburinzi bwawe urinda ibiremwa byawe, nuramuka umpaye umwana uzama umwana w'umugabo, ghulaman, umwana w'umugabo, umwana w'umusore. Ahangaha umugabo avuga ahangaha nagara kuvuga ngo Mana ngo nuza umukobwa uzaba umugabo. Ahantu kuvuga ati umuntu kuvuga ati kwitwa umugabo ni ibikorwa, burya umwana urangwa n'ibikorwa bifatika, ibikorwa bigaragara, ubanira neza abantu, burya aba ari umugabo. Aha rero aragira ati wala taj'al lishaytani fihi nasiban wala shirkan, uramenye uwo mwana numumpa ntuzagire shitani umurinzi we, ntuzagire shitani inshuti ye. Ana amaduwa rero Imam Baqir alayhi salam yatubwiye. Si ibyo gusa ugomba gukora, hari amwe mu masura ya Qur'an uba ugomba gusoma uyifashishije kugira ngo nayo uyifashije Allah subhanahu wa ta'ala guha urubyaro. Urugero ni nka suratul Fajr. Suratul Fajr baratubwira ati yunsahu biqira'atiha biniyati talab alwalad wa qad wurida riwayati tushiru ila qira'atiha
ngo iyi ni sura ishobora kwifashishwa usaba urubyaro, usaba umwana. Hari riwaya nyinshi zibigaragaza. Suratul Fajr. Indi sura ni Suratul Maryam. Yatubwira bati liqira'atiha athar fi tashil al-umuri wa talab dhurriya. Ngo ni sura yifashishwa kuba wayisoma nyagasana akakorohereza, akoroshya ibibazo ndetse no gusaba urubyaro. خاصة الآيات التي تذكر دعاء للنبي زكريا. muri suratu Maryam harimo ya dua twabonye haruguru Zakariya yasabye Imana. Indi sura twabonye suratul Fajr ndetse na suratul Maryam. Indi sura ni suratul Dhariyat. Suratul Dhariyat baratubwira ati wurida an Imam Sadiq alayhi salam an ta'liqha kitabatiha wa ta'liqha ala al-mar'atu yushal al-haml wal-wad'. Ini sura umuntu ashobora gusoma ndetse no kuyandika mu rwego rwo kuba umubyeyi utwite yoroherwe uko gutwita kwe ndetse no kubyara bimworohere. Suratul Dhariyat irafasha cyane. Indi sura ni suratul Inshiqaq. Baratubwira ati yunsahu bikitabatiha wa ta'liqiha lil muta'assira fil wilada. Ati ni sura nayo yifashishwa mu kwandika ndetse ushaka kuyandika hano runaka. Hari ukuntu bandika isura bayandikishije zafara ndetse n'ibindi bijyanye na ruqya, umuntu agashyira mu mazi ukanywa n'ibindi nk'ibyo ngibyo mu koroshya ndetse no gusaba urubyaro. Suratul Inshiqaq, idha sama'un shaqqat. Indi sura ni suratul Mulk. Suratul Mulk ذكرت بعض المصادر كتابتها وتعليقها لطلب الذرية. nayo ni sura nayo yifashishwa haba mu kuyandika ndetse no mu kuyisoma. Aya ni amasura atanu atwereka inzira cyangwa se ashobora koroshya inzira umuntu akabona urubyaro. Hari ibindi bikorwa umuyisilamu agomba gukora. Hari a'mali wa ad'iya mujarriba ukhra li dhurriya. Hari ibikorwa umuntu ashobora gukora mu kugerageza cyangwa se mu kubyifashisha kugira ngo abone urubyaro. Muri ibyo harimo istighfar. Istighfar ushaka kuvuga astaghfirullah 70 marra, ushaka kubivuga inshuro 70 buri munsi. Ukavuga astaghfirullah inshuro 70. Ma qira'ati al-ayat al-istighfara 10 marrat. Ugasomana aya zirimo istighfar. Ayat zirimo istighfar ukazisoma inshuro zinga 10. Kama urida an Imam Sadiq alayhi salam, uko byavuye kuri Imam Sadiq alayhi salam yaravuze ati dua Zakariya, idwango ya Zakariya igira iti rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ini dua twasomye haruguru iboneka muri suratul al-anbiya aya 89. Indi dua Zakariya nanone iragaruka mu yindi suratu Ali Imran aya 38 igira iti rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Atimana mpa urubyaro rwiza wo wumva ubusabe. Indi iragira iti wahuzi ilayki bijith'i nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiyya. Ini dua bibi Maryam yabwiwe gusoma igihe yarari kubise. Aha rero ibi ni ibikorwa Muislamu akwiye gukora, ni inzira Ahlul Bayt alayhi salam batweretse ushobora gucamo ya ibadati kugira ngo Imana subhanahu wa ta'ala iguhe urubyaro, aho kugira ngo ujye mu bintu usanga ujye kubangikanya Imana, uguye muri shirk, ubaye mubangikanya Imana, uguye mu bintu bidafututse. Nyamara hari umuryango Islam yatweretse tugomba gucamo. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha gukomeza gusonekerwa idini yayo no kuturinda ibyatugusha muri shirku billah, ibyatugusha mwibangikanya Imana, kuko ni bibi cyane, ni bibi cyane. Imana iragira iti muri suratul Luqman igira iti aho Luqman yabwiraga umwana we amugira inama ati ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun azim. Ati mwana wanjye ntukabangikanya Imana kuko kubangikanya Imana ni amahuga hambaye. Ana magambo Luqman yavuze abwira umwana we, Imana iyashyira muri Qur'an. Kubw'ibyo rero dusabe Allah subhanahu wa ta'ala aduhe gusonekerwa idini no kutwereka inzira nyayo ituyobora mu nzira y'ukuri. Wabillahi tawfik wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.